impamvu ya mbere narikije ni impamvu y'uko icyumweru dutangiye none cyangwa ejo ni icyumweru cy'amasengesho twahisemo gukora amasengesho y'iki cyumweru kuzageza ku cyumweru kandi hano ni amasengesho y'iminsi tuzasenga imana kubera umugoro twatangira hari amasengesho dufite y'amasaha ane nimugoro amasengesho y'amasaha muri ubu buryo turaramya imana nk'imbazima bitari bya bindi tumenyere dufite objectif dufite intego y'aya masengesho y'amasaha mose yagiraga ikibazo yagiraga yarazamukaga akajya ku musozi akavugana n'imana akongera akagaruka akabwira abantu ibyazanye n'imana abantu kugira ngo babyake hari ibyo imana yakoraga mbere y'uko mose agaruka ndasaba imana kugira ngo ibashe kugikingura imyumvire yacu mujye mubasha kwakira tukabibakuraho ubuntu benshi bakumva ko bisanzwe bari babasha kubyakira iyo yabivuze natwe tukabivuga hahirwa ubyumva akabyakira mu kwizera mbere mu kwizera turasengera amasaha ane muri izi ndirimbo zo kuramya imana no guhimbaza imana ndizera neza imana iri bukwite ubuzima bw'abana muri twe imana atwara muri maso imwe tugeze mu yindi ku itorero iyo tuvuze ku itorero n'imiryango n'ibikorwa rusange duhuriyemo nk'aho mu guhesha imana icyubahiro ntabwo ari umuntu duhesha icyubahiro ntabwo ari urugo ntabwo ari pasitori iyo imana ihawe icyubahiro ihabwe iyo imana ihawe icyubahiro natwe duhabwe icyubahiro nawe mu bishoboka za munani bose mwiyuzuza mu nsanga mumare iminsi itatu mutagira icyo murya cyangwa ngo nanjye n'abajya bato tuzabigenza dute ubwo ni ko nzasanga umwana nirengagije itegeko kandi niba zarenguka zarenguke cumi na kane Mordekayi ahera ko aragenda agenza uko esiteri yakwitega esiteri amen esiteri ni izina ry'ikigiriki barimwitiriye ngufu ya mahoro ni furaso ya pisa irakwiriye nibyo furaso z'ikigiriki imbaraga umwana yavuga imbaraga zise utaha zavuga imbaraga z'amasengesho ibintu bibiri gusenga byonyine umurongo wa cumi na karindwi wa cumi n'umunani haravuga ngo Eliya yari umuntu nk'aha yasenze ijuru rirakingwa imvura ntiyagwa imyaka itatu n'amezi atandatu ngo utarongera arasenga ikirere kirakinguka imvura iragwa ubutaka buratoha bumeza ibyatsi n'imyaka kubw'isengesho kubw'imbaraga z'isengesho umugabo witwa osborne yigeze kwandika igitabo cye cyane avuga ku byishimo by'abizera yaravuze ngo umukirisitu umwizeye utagira ibyishimo yamubiranyije n'igiti cyamaze ngo ahantu ku nzira kandi ngo abagenzi bahora bacaho buri munsi aravuga ngo uyu iki giti cyari cyuzuye ibitovu cyari cyuzuye amahwa ku buryo bwo kugenda
babijuvya maho hasi akabahuvya maho namuntu bahanuza ngo igitemuze cyakitwa rugo kiri kunzira kandi abantu baragikeneye ko abantu bakirukira ntabwo bashaka gukenera ahubwo ngo Kristo utagira ibyishimo mu nzu y'Imana amugereranya n'icyo giti ko nta muntu ushobora kuza ngo amwikisheho kuko yamaho aramubana nta muntu ushobora kuza ngo yicare munsi ya cya giti bya bibabi byacamaho amushinga amugereranya n'icyo giti azamugereranya kandi n'urutare rubamo ibintu bijyana avuga ko nta muntu ubakiga n'ukuri by'usenga hari amagambo yakobo yasezeye imana nubwo atwawe amen hari igihe imbaraga y'ubwoba buza kudutera kandi aruha kuba kuva kuri satani hari icyo tugomba kumva kivuye mu ijuru kuko isengesho uko wasezeye kivuye mu mutima w'urukundo n'ukuri kubukozi kuko kigamije kubihesha imana icupa n'ubu turacyasenga imana niyo kwizerwa imana ifite imbaraga n'ububasha n'ubushobozi kuko isengesho rivuye mu mutima w'ukuri n'urukundo tugamije guhesha imana icupa n'ubu turaha icyo tugamije ni uguhesha imana icupa gusa guhesha icupa y'umutima ni uguhesha imana icupa Yakobo arasenga yarageze ku kagezi ka Yakobo ubundi Yakobo kibisobanura separasiyo Yakobo kibisobanura separasiyo tutaraga Yakobo yari avuye kwa sekuru abantu araza ngo agere ku kagezi afata ibintu n'abantu be yari afite arabambutse niko bivu arabambutse yari afite ubwoba bwamwenye se avuga ko azamwita ngo amare kubambutsa yibuka icyo imana yamubwiriye aha muri ubwo bushize turimo tuganira ku ijambo rivuga ngo n'imana y'ibeteri umunsi yari ari kwa sekuru agiye kuzataha ngo yicaye aragiye nijoro mu cyumba ngo yibatekereza baramuba batamuteje ku mutwe nyirarume na mwe atangiye kumuhindurira umutungo we ngo arangize ngo abwira imana ba ko wambaye kuzamanya nanjye kandi ukambaye kuzamanyije none ngeze aho bangaraguza gato ni uwa ndiye imana iramubwira ngo igihe kirageze cyo kutagusubira mu gihugu cyanyu no mu rurimi rwawe ngo azamura amaboko ashima imana areba umutungo yari afite n'abagore amaze kugira n'abana yibuka ko imana yavuganye nawe umunsi yashingaga ibuye murabyibuka babwira imana ngo mana mubana nanjye ukamfasha ngo nkubwire ariko imana y'amasezerano imana y'amasezerano imana itajya yibagirwa ibyo yavuganye nawe abantu baba barimo bose bagakubita ibiti abandi bashaka bagutiye igihe abandi bakavuga amazina ntazi abandi bakavuga ibindi bihore icyo imana yavuganye nawe isaha isohoka
Nigeria. Numva tutarakiva uko profita kandi Nigeria. Mufugishi ura kwa mutiki. Usikanya watu waza mfugika. Kwa kwa hivyo. Mitwe. Je wa kumi. Kwa kumi ya sepa suza. Kwa kumi na wafite telefonu. Sipi. Kwa kuna kimu. Mifika. Beja kusuza. Kuki tashi telefoni hana. Numa na susu. Kwa kumi ya kube. Kube.
I'm gonna make you mine.